zigira gutya zigiye kumva mu gicuku rero murumva ngo bumva ngo urusaku rw'amasasi babaguye hejuru iyi nkuru ukibona ireba inkuru ya mbere irimo Monisco irimo FARDC rero murumva bagize gutya ngo bafata ibintu by'ibitwaro binini bya rutura berekeza ngo muri FDLR barabarasa kandi binabaye na nyuma yuko bari babanje gukozanyaho na Bazarendo ndabari ngabo za leta bizeza abanje gukozanyaho na Bazarendo bapfa kwica abasivile ariko societe civile cyo yavugaga ingabo za leta arizo zisha abasivile ariko zikaba ari ingabo za leta ziri mu mutwe witwa Satani ngo ni kuki umutwe witwa Satani Satani number 1 zica abasivile noneho rero ibingibi barimo gukora byo kuvuga ngo bagiye kurasana ngo na FDLR birasa nkaho ari igihu barimo bakinga ku maso y'abaturage kugira ngo babizeze cyangwa se babereke yuko bagiye kurwanya FDLR abaturage kandi siko biri bugende abahe abaturage ba Kongo impamvu nimwe uribuka ko atari n'ubwa mbere abaye gukozanyaho ba FDLR akomeza gusuka ibisasu byinshi ku birindiro byanyuze bya FDLR Monisco ibyo ngibyo ikora njyewe ntabwo ndi bubihe icyizere ijana ku ijana kubera iki uri mwemera gato kubera iki reka nemere mbumwemera gato mbe Thomas kuko uyu munsi ngenda bonye inkuru icyuhagiro bintu nibyo icyuhagiro FDLR yaragihawe ni gute umbwira yuko uri kurwanya FDLR uri kurasa FDLR warakiriye bakuru ba FDLR bakoze genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda bagahamwa n'ibyaha urukiko rwa rusha rukaza kuza kubarekura bakajya mu gihugu cya Niger twagarutse kuri iyo ngingo ejo bundi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ukemera cyangwa se ikemera kubakira ngira ukuntu uri buze rero kugaragaza yuko ukunze umubyeyi amubonye ukanga umwana yabyaye ntabwo bibaho ahubwo ndi makuru abasinzwe bacukumbura ngo ibintu byo kubagabaho ibitero ngo babyumvishe hakiri kare bafata utwangu cyo begera muri bya birunga hejuru hariya ngo utuzu ngo twari turimo ubusa two babamo twa FDLR se ngo bari bagiye kare twigeze kugaruka ku nkuru ivuga ko ingabo za Kongo zitajya ku rugamba yego zitari kumwe n'abarwanyi ba FDLR yewe n'umwe mu barwanyi ba FDLR yabihamirije kimwe mu bitangazamakuru by'imbere hano mu Rwanda aravuga ati FDLR irusha imbaraga no gukomera igisirikare cy'igihugu bati kandi igisirikare cy'igihugu ntabwo gishobora kujya ku rugamba kitabona FDLR igiye imbere kuko ari nayo iyoboye FDLR ni umutwe umaze imyaka 30 muri Congo biratangaje iranasekeje kubona umutwe nk'uyu nguyu uzi neza igisirikare uzi neza imbibi zose z'igihugu kuruta umunyagihugu wakivukiyemo impamvu ya byose ni nuko n'ubundi FDLR ntabwo igizwe n'abanyarwanda gusa igizwe na bamwe mu bakongomani nabo bayirimo bazi neza uko igihugu cya Congo giteye n'imikorere y'ingabo z'igihugu cya Congo biravugwa ko FDLR nubwo inarwana ariko FDLR ifite ibikoresho n'imbunda ziremere zirasakure yazikuye hehe rero yazihawe na guverinoma ayo niyo makuru rwose ibaze ko rero umuntu ushobora kumwereza izo ntwaro zikomeye zityo zirasakure zityo ukaza ukajya mu bitangazamakuru ukavuga ngo umuntu urimo kumurwanya impamvu nkubwira yuko ari amayeri
n'uburyo bwo kujijisha M23 n'uburyo bwo kwerekana leta y'u Rwanda ko barimo kwihashya batangiye gahunda yo kurwanya umutwa FDLR ariko muri ibishobora gusa naho biharura inzira ku Rwanda kuko tukiraho tukiraho ino gahunda yo kurwanya FDLR yari gahunda yo kujyanwamo n'ibihugu byombi zibe byari biri kuri wa mu kuri cyaje papuro niko bimeze ariko ibikongo ishobora kuba iri kubikora gutya mu buryo bwo kwereka igisirikare cy'u Rwanda ko n'ubundi nayishoboye igasa naho yereka u Rwanda ko noneho batangiye guharura mayira gahunda yatujyanyemo ko yabihagaritse oya niko tukoba yabihagaze kuko nubwo ibiganiro by'u Rwanda byarahagaze ibyo byahagaze ibyo byarahagaze ariko nta akaba nta n'umwanzuro ugeze ufatwa kukurandura umutwe FDLR ntabwo bikura ko izo agreement zabaye kandi zishobora no gushyirwa mu bikorwa rurenza atabigize mu ruhare none se 2009 2019 nako rurenzo yari ahari ari umuhuza ariko hari undi muhuza wari uhari ntiyari habaye iyo erega binikwe ko agreement zari zabaye hagati y'ibihugu binyamuryango bya EAC dukuyemo igihugu cya Kenya cya Congo u Rwanda u Burundi Uganda na Tanzania na agreement y'ibihugu Congo yari itaraza muri EAC Congo yari itaraza muri EAC yataraza muri EAC 2019 yari itaraza muri EAC ntuzi ko yagiriyemo muri Kenya urimo urumva ikagira ya covid ari urimo urumva yego yari yagiriyemo muri Kenya urimo urabyumva cyo gihe hariyo president hanyuma barasinya amasezerano rwose amabara n'ibyo barasinya byose babinjizamo hahita hajya hatangira ya gahunda yo kujya kukira gute ingabo za yase kujya muri Congo zimaze kujyayo ubwo perezida atangazaga ati mana yisi n'ijuru noneho ibi ngibi nkoze ni ibiki nagiraga miki atangira kugira gute kwibaza impamvu yagiyemo sibyo kundi ubundi nta nyungu igihugu cye kigomba gukura nibyo Kongo yagiye muri EAC 2022 nejo bundi nibwo ya joinings ku tariki 29 z'ukwezi kwa gatatu nejo bundi ndabyibuka muri Kenya nejo ya joinings perezida sani yari uyu nguyu nubundi nubundi yari kisekedi nubundi uyu nguyu yari kisekedi agahinda karamwishe icyo gihe bafashijwe na Uhuru Kenyatta yego ariko uyu munsi izo iyo agreement ya 2019 yo kuba baho operasiyo yo kurwanya imitwe yitwara gisirikare harimo na FDLR na ADF byose ntabwo byari byasabye ko habaho umuhuza ni ibiganiro nasiyo zombi zicaye ziragirana ariko zimwe zikuramo nubwo nabwo iyo operation itigeze iba ariko bagezeyo ntabwo bagezeyo ayo masezerano ntiyabaye ari u Rwanda ntirwagiye none ari u Burundi ntibwagiye ni ryari bagiye zikanagerayo n'izino bakabagarura mu guhashya FDLR se n'indi mitwe irimo hari aho yose byabaye ryari se hafi aho ngaho reka da nta biheruka ni mu ntambara ya mbere ya Congo bura n'iya kabiri ya Congo aho ni kera u Rwanda rujya kurwanya FDLR aho ni kera ariko nyuma yaho ni operation yindi yagombaga kuba muri uwo mwaka itarabaye ubugande bunikuramo bwanga kujya kurwanya ADF kuko nabwo ibyavugwaga yuko ngo ubugande bwitwikira kujya kurwanya ADF ariko ngo bugiye kugira ibyo butwara bya Congo ariko ibyo bintu bya Congo batwara ntibishyirwe ni kubya ni inkuru zano twese bivuga twazigaritseho ariko ibyo bintu batwara ntibishire byo ni ibiki FDLR rero ni umutwe udashobora gucika nona urumva ubwo rero ejo babyuka barasana ngo ariko ngo bari babimenye kare urumva babimenye kare ngo bahita bagenda bahita bazamuka muri bya birunga biri hejuru hariya muri Congo ngo nimo bibereyo ngo n'ubundi ngo ibirindiro ngo basanzemo utuzu twonyine ibyo bisasu byagiye bitwika utuzu twonyine abandi bagiye kare urumva barababonye nyine ibaza impamvu mushobora kujya gutera umutwe runaka umutwe ukamenya amakuru mbere y'uko mugiye kuwutera hanyuma ugakuramo akayo karenge ukagenda niyo mpamvu nakubwiye n'ubundi mu bagize FDLR na harimo abanyekongo icya kabiri abarinda perezida barimo FDLR
abafite amakuru mu ngabo z'igihugu harimo FDLR ni gute ayo makuru atamenyekana ese urimo kurwana n'umuntu mukorana musangira murarana buri kimwe cyose mugikorana eh ariko abahanga bavuga ko kino ari igitero cyo kwiyererutsa kubera inama igiye kubera muri New York igitero cyo kwiyerutsa se kugira ngo habije kugira ngo bumve nyine ko nta kibazo bari FDLR barimo kuyirwanya Kongo ya Rwanda rwumve ko nta kibazo FARDC rero na FDLR nabageranya nk'abavandimwe babiri babiri tubwira gahini na mbere byaje kurangira gahini yishe abere ninde gahini rero ninde abere hagati ya FARDC na FDLR inama ngo bafite niba uyu munsi FDLR irusha imbaraga FARDC gahini nyine abantu baramwumva sibo babaha imbaraga n'ibiki byose none se sibo babatoje tujya tubigarukaho hano uburyo Amerika yagiye yirekoresha tujya tubigarukaho hano uburyo Amerika yagiye yirerera ibyihebe imitwe y'inyeshyamba igakura ikagera ku rwego yaguka Amerika igatangira gukangarana no kugira ubwoba bata abantu twebwe twabahaye rugari bazana twivugana kandi kuko bikarangira babivuganye umbwira ko uyu munsi FDLR yabishatse yabishatse itafata igihugu cya Congo ntacyafata kandi bamwe muri barimo barinze perezida none se ubwo perezida mwamushyize hasi murumva igisigaye niba bamurinze ariko niba banamurinda kose nawe yazanye izindi imbaraga z'abacancuru kugira ngo babane n'abaza ntabwo baragera ku butaka bwa Congo narishyura narishyura ntabwo barahagera narishyura rero ariko wenda abacancuru bandi barahari b'ibyo bihugu bindi za Romania za Irlande barahanga ariko sibo bakora iki nahoze ndeba ku binyamakuru byo hirya no ku isi bavuga bati na umunye abanyekongo bati kubera iki duhora turira ahubwo se ni ryari batazahora bari niyo mpamvu duhora turira dushinja u Rwanda ni ryari batazahora bari u Rwanda tuzi ukuntu rungana natwe ukuntu tungana rukadukubita nk'agahica murumva n'abanyekongo ngo kubera iki ese koko ruraba kubita ndabizi se ntawuze ndeba n'umuvugizi wacu hano wungirije abe mukuru avuga inye ibitwe byose avuga baje gufasha Kongo iki byose nabo bakubitwa umunsi ku wundi umuntu atakuwundi akibaza ngo urwo Rwanda rwe rwafite imbaraga sikura mwijuru naricaye hano ndakubwira nti mu gihe Kongo ivuga yuko irwana n'u Rwanda ari u Rwanda bihanganye koko niba ari u Rwanda rukanesha FARDC rukanesha SADC rukanesha FDLR rukanesha Wazalendo u Rwanda rukanesha MONUSCO u Rwanda rukanesha abacancuro ba Romania rukanesha u Burundi Irlande n'ibindi bihugu Kongo nituzi ipfukame urumva babarumbiza ukuri nituzi ipfukame ufite imbaraga ubwo uri igihugu u Rwanda ni igihugu koko nk'uko umukongomani abivuga ku Rwanda koko rwateye koko niba koko u Rwanda rwarateye Kongo ubwo u Rwanda rufite imbaraga zingana zite ku buryo ruza guhagarara imbere y'ibyo bisirikare byose tuvuze bikomeye harimo na bimwe bihunga u Rwanda bihunga igisirikare cy'u Rwanda kuko mu Rwanda nta mbunda dukora mu Rwanda nta nganda tugira zikora ibitwaro bya kirimbuzi nubwo tugiye gukora amasezerano n'u Burusiya agiye kuba gukora ni kariyeri bituri dami turika uriko hari ndege nabo ndege nabo nyiburusiya burimo gukora bugiye gukora indege bwa mbere mu mateka isi tigeze ibona urumva gihore ndaza kwigira ndaza ni kwerekeza nagenda yizana mu ruganda hanire urumva nine nibyo twa nibyo bari bavugaga naje nicaye umuvugizi ungijemo kubivuga ndatekereza ndibaza neza akubika bebare abare n'u Rwanda koko izimbaraga u Rwanda rwazikura ruzikura he
rekwenda tureke ibyo ngiye ese urwanda rufite amasasu amasasu tureke amasasu iri kibazo ntago buryo ntambarirwa ngo n'amasasu sasu buryo ngo rirahenda kurusha imbuno ntago ntambarirwa ngo n'amasasu ntambarirwa ngo na strategy oya iyo strategy se uri kumbwira hara ntayihari dore kongo ikintu ariko iyo strategy kongo yagira ibyo bihugu byera muri 12 gabyo tafite bayo kongo yugarejwe n'intambara z'ubwoko ubu butatu intambara ya mbere ni intambara y'amasasu intambara ya mbere ni intambara y'imyumvire iyo njye niyo mbi cyane kurusha iriya masasu iya kabiri ni intambara y'amacakubiri nayo ni mbi iya gatatu ni intambara y'amasasu reka rero nkubwire kandi iyo ntambara y'amasasu ntishobora kurangira intambara y'imyumvire itarangiye intambara y'imyumvire ivuye hehe nino yabyaye amacakubiri nibyo iyo yamacakubiri ibyara intambara y'amasasu uyu munsi turimo tubona abantu barapfarega umunsi ku munsi tawo nyine nge ndakubwira nte none niba umbwira ngo mu nkambi zahungiyemo abavuye mu byabo zingana wabonye ko bimeze ndebe ziri mu Rwanda ndebe ziri Kongo wabonye batasanzemo ibirindiro by'imbunda zirasabwa ndeba iziri mu Bugande ndebe ziri muri Tanzania ndeba reba hano ubwo ndabarangiye wiziri hara muri Kongo kizi iziri muri ibyo bihugu nta zo wenda sinzi ibyazo cyo kuri zo mu Rwanda byo nabimenya urumva ariko ibaze none kugera ku rwego mu nkambi zirimo abakuye mu byabo n'intambara akuna hehe muri Kongo ariko muri Kongo muri ya nkambi ahantu bitarucuro hari muri Kongo bitarucuro hejuru hano muri za kivuya muri ni ntago ari kurerega ucagoma hagati ari mu mujyuka ituzamuka rugurindukira mu nkambi mbwira inkambi yageze mu imbunda gute none se abaje bahunga kwari harimo n'abazerendo harimo na FDLR bose ntibaje bafite n'ibitwaro byabo bose bajya mu nkambi se batajya mu nkambi se batahunga byabo n'ibiki se kandi bari bari nyine bahunze amasasu nyishyamba zaze bamereye na bariruka kwa kundi bakuramo imyenda ariko ze kwa kundi bakuramo uniform bakirukana bakabona bakakirukanka na muki mwisha ko umuntu za mwisha koshe mu ipantaro imbunda zasanzwe mu ntagara imbunda zigenda mu ipantaro si imbunda zigenda mu isha koshe ni bya rutura urambwira ngo imbunda irasa mu birometero 500 iyo mbunda yajya mu isha koshe yajya mu mufuka bakayikorera mu mufuka w'uruzi akade bakagira ngo yikoreye wenda nk'inuza nk'ibiringiti amasafura n'ibyo byose naho yikoreyemo kereka niba yivanga ni uri murumva ukagira ngo yikore niba yivanga ni none ntabwo ujye wabona bahunga bari kubipikipiki binini n'ibyo bintu bingana gutya umusozi wamenya hazinga zingenzi umusirikare uhunga agahunga n'imbunda uwo nguwo hari ikindi kintu aba agamije ubugamije kuzongera kugira gutya konye none ze ndiko nta mwirukanye mu gisirikare ariko n'ubundi kakirimo n'ubundi ko yari akirimo ari muri gahunda yo kwihahira urumva se ubwo yahunze igisirikare byitwa yuko ubwo ngo aragaruka se bakamwakira cyangwa agaruka se ubundi ahantu bari babahazi bo bara bose ubona bafite inkweto za ni igitangaza rero kuba wagira umubare w'abasirikare utanazi ntabyo ze hakugira uranditse umusirikare ubona nyamusirikare reka dutandukanye bana basirikare tubona hehe wenda bari za Kinshasa n'abandi baza ku rugamba ubona bambaye badasa neza abandi tugenda tubona mu makaritsiye ya Kongo afite imbunda iriho umushumi umweko yambaye uruguri rw'urukweto rwamusaziyeho yambaye igikote cyamusaziyeho igikobo cyamusaziyeho kandi afite imbunda kandi ari ku muhanda umureba ko ari umusirikare ubwo se urambwira ngo yigire gutya akayitwara mu masha ntuza mu kadeyi akigendera abwo bazayikoze iki azasubira none muri karitsiye yishakire ku mafaranga ku biryo ntuza ubundi yikozaga iki akitwa umusirikare se ubwo aba yitwa iki ariko nzaba gufotorera ayambaye inifomu se ubwo inifomu yiyemo ese yaba ubundi inifomu arayitwara cyangwa arayisiga abikuramo oya byani fomo bara byaba byaranashaje bimwe bikuramo akajugunya abikuramo agahita yambara ikoboyi isanzwe ariko yambara ikoboyi ye ko abayambariye mo imbere agira gutya nyine agahita akuramo gatanya aba yagondetse gabo busirikare zatse druga rero simbona FDLR icika no kuba ya leta ya Kongo ivuga ngo bari kurwanya ngoma twa ngo FDLR ntabwo bikunda abantu nimwe bwe mwabahaye rugari nyine abantu barimo baravuga ngo nibari ngo ningo ngo ni ibintu byabarega biraho barimo barabeshya abantu eh ngo kugira ngo urwanda rutazabarega mu kanama kise ejo bundi mu kanama kikise none se ugira ngo ugira ngo Ronio ntibizi irabizi
Ronio ntibizi yuko nubundi leta ya Kongo isanzwe ikorana na FDR. Erega ako kanama urimo kuvuga ntabwo gashinja Kongo gusa, gashinja n'u Rwanda, gashinja Kongo gukorana na FDR, Kongo ikabihakana, gashinja u Rwanda gukorana n'umutwe wa M23 u Rwanda bukabihakana. Akanama kashinje Kongo na M23 ngira gataravuka. Akanama kashinje Kongo gukorana na FDR kera. Nubwo bino byose birimo kuba, nubwo niko bikemeza. Nubwo bino byose birimo kuba, n'urwiretso kugira ngo nibagira mu ndama ngo twarane abarashe ejo bundi twabakuye ku butaka bwacu. Ibyo na kuko ubundi bizagaruka. Ibyo na gaseseshwa rumuri. Birimo bikorwa n'ubutegetsi bw'Ikinshasa. Ariko FDR yo kuranduka ntabwo byakunda. Ntabwo si imbizi. Na ya operation twarimo tuvuga. Reka reka. Ntabwo yamara ho ya yindi ibyaye byaheze haha. Ntabwo byigeze byambuka umupaka. Urabona hano hakurya buri cyago. Hano zambuga ngari ho byaheze barabyambukanye babyambukana bari kugenda bakabishyira mu bikorwa. Oya kuko ibisi barabifasha babijyana i Rwanda hanyuma noneho bamurikira umuhuza ibyo bari baganiriye hanyuma aho ngaho niho bagombaga noneho kongera kwemeza niba koko uribuka ko nabwo twanabigarutseho mbere tuvuga ndati ndabizi nibwo tuzamenya itariki yo kujya muri operation itariki ku itariki 14 z'uku kwezi sibwo bagiye muri ntoza yego tuzi ngo bagiye gushyira mu bikorwa muri Angola imyanzuro yavuyemo na nubwo nta muntu buri cya uraho ngaho umusiviru yize nta wise ariko irahari na nyuma irahari na nyuma yaho Tete Antonio ministre w'ubanyi n'amanga wa Angola nibwo yazanye urwandiko aruzanira son excellence ariko ruwa rwandi kubanza ibyari birimo bitare bino twa ntabwo bitore bira bitare ko bitabanza bitare bino ko bira reba ko twese biratureba ho iki urumva icyako ngo nuko bihagaze kugeza uyu munsi nubundi imirwano irakomeza nk'ibisanzwe oyi imirwano irakomeza nk'ibisanzwe ahinyeye ishyamba zafashe habe na santimetero zigomba ku ntabwo zarekura ahubwo zirifuza ko zikomeza kuhongera ibyo byose bikagera Kinshasa uyu munsi ndagira ngo nkwereke bakabura umuti uburyo igisirikare cya makenga cyubatse sultani aryo ubwo nicyo cyangwa cyabaye igihuriro nicyo cyangwa cyabaye ni igihuriro ubu ngubu ariko buriya makenga niwe kamanda in chief yahinyeho ingabo neza none bagize ashobora kugira gutyo buriya akavuga atariko buriya nabinjije nabinjijemo ngombwa no kubasohoramo uzuguri kuko bajya gutandukana ajya gushwana na Runiga uko byagenze n'ose ntibari abantu n'ubwo bafatanya ariko iri huriro ryazanye imigambi itandukanye n'iya Runiga niyande n'iya Runiga pasiteri Runiga ihuriro urabona ko rifite intego sari Runiga se ntabwo mbese ari muri Kongo byanze bikunze ari muri Kongo si wabo se kuva bahunga se Runiga rega igice cyahungiye muri Uganda buri gice cyaje mu Rwanda ni igice cyaje mu Rwanda ni cya Sultani Makenga. Makenga n'abandi bari hahari muri za ngoma uri kumva noneho Runiga no pasteur Runiga ariko bose basubiye iriya basubiye iwabo koko se basubiye iwabo ubwo Runiga nawe yaragiye atagenda azi uko yapfubiranye na Makenga ereka kwiyunga n'abavandimwe nta kibazo bari ntabwo bishoboka kubera iki ntabwo bibaho mu nyeshyamba buruza uzare ushaka kugambanira mugenzi wawe nta kwiyunga kubaho ni iki gihamya ko ejo utazabyongera buri abasirikare mbakunda kubi cyane bagira amakenga mu binaru babatoza buri muntu wese agira amakenga kuri mugenzi we atayagira ariko burya no muri nozi ushura tusibye no mu gisirikare bibirabaye yabivuze neza erega buri gisirikare ibintu gisirikare gikurikiza ni ijambo ryanditse muri bibiliya ukizere komereza umwana w'umuntu ako ka nicyo kumwizera uramwizera ariko ahubwo ujye umwizera bicagase kuki none se reka ngo yabya bidashyushye bitarakonje bireke n'utamwizera reka kumwizera oya da hari umuntu ninde muntu uzi wizeye umuntu ijana ku ijana utamwizera n'umugore wawe ari umugore wawe mwashakanye uretse sindashaka
ariko n'umugore wawe ari umugore abantu mwashatse mu mbwire ngo abo mwashakanye murabazi neza ijana ku ijana ariko se wamwizera ntibishoboka igihe cyose kuki hari igihe ubwo ariko tubamaze amezi atatu ngo ari ku kazi ese ubu koko nibyo ra ubu nta kuntu byagenze aha uko gushidika bigira rero ni nako no mu gisirikare bagira uziko aba bagabo bashwanye hafi bundi bwo kurwana bakuzanyijeho bundi bwo kurwana bagize gutya ntabwo bumvise ngo Rorankunda yari amaze kubaka harya Rorankunda yari muri Nkunda se yari muri ntuza yari RCD yari muri RCD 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 yari Nkunda yari muka neza CNDP yari Ntaganda CNDP yari kwa Ntaganda yego hera kuri Makenga ugere kuri General Bosco Ntaganda bari abagabo mu by'ukuri batitije Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo pe ntabwo yigeze titira Kongo irajegera ntabwo yatitiye yititira ni kwemera imishyikirano yarabatsinsuye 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 bari heza ibatsinsura heza ntutarabatsinsuye bari ibatsinsura yarabakubita herere inzaga ibatezamo imyiryanya baratandukana bara Makenga nako Rurankunda nje nakanda ko nakantu kamwe kaba mu bintu by'imirwano uyu munsi ukibaza imbaraga za Rurankunda Bosco Ntaganda Pasteur Runiga na General Makenga kuki uyu munsi zikomeza kuba imbaraga zigikomeye kandi abagabo bandi batatu tuvuze Rurankunda Ntaganda Runiga ntabagihari ntabwo bari bari Bosco Ntaganda uri mu gihome ndabizi ko yizi Rurankunda nawe yajabutse hariya yizira agahagurikira hara kuri ambasade Rurankunda nawe yajabutse hariya yizira mu Rwanda Rurankunda ariko kuva icyo gihe ibyankunda simbizi nyine no kubimenya ibi nande ibyo tudabireke ahubwo Ntaganda nako Runiga yigira za cyotera iwanyu aya cyotera nta uriyo nawe ntabwo nzi niba yaraguye cyangwa ariko uyu munsi wo tubona uvugwa uzwi ni Makenga iri ngoma abantu bahoze muri za CNDP basize bubatse ibiragano bikomeye ariko bakoze akazi ibaza impamvu abagabo bose erega bari mu gisirikare cya leta bakivamo bajya mu ishyamba baharanira yuko bagomba kubona uburenganzira n'ubusugire bemererwa n'amategeko hanyuma bizabakongoma ubwo burenganzira n'ubusugire bemererwa n'Imana turiki n'iby'amategeko ko ibyo by'amategeko byose bituruka ku Uwiteka bazabihabwa nande nabene wa none se ugira ngo imana nizi gatage kavuga ngo wanasita ngo nibagwengura ntebe ngo wicare ikorera muri twe ubwo ari kuba ko imana itarakorera mu bagutangwa nande imana itarakorera muri kisekedi ubuyobozi butangwa n'Imana dore ikintu kimwe oya wahoze umbwira bapaye gafite pare oya wahoze umbwira bapaye kagira ngo hari ubwo twaganiriye ejo akugira ngo yego twaganiriye ejo ndakubwiye ngo arangije arambwira ngo Anastase ntubona ibihugu byinshi ntubona abaturage benshi ugire ngo bayobowe n'abaperezida babo ati bamwe mu baperezida ntabwo ari abaperezida bahari ari indorerwamo barabategeka ngo nimukore ibi nimutabikora turabakuraho ukankuraho bati turabakuraho ati bamwe rero ikizaha amategeko y'igihugu cyane umuturage wanjye akabona umutekano akava mu nkambi akajya kwihingira buri muturage rega ikibazo n'umuturage akajya kwihingira akabaho neza akarya karyama wahuyeho njye w'umuturage utekereza ko ari iki cyagiraga ubwami bw'abaroma ubwami bukomeye ubuse bwo ntibugikomeye nk'ubu nuko utagira ngo uvuga ngo i Roma n'abantu bapfa kugirwa gutyo ko bibona barazaga bagafata nk'igihugu nk'u Rwanda cyangwa se nagafata nk'igihugu cya Kongo bakaza bati muraduhereza ingunguru z'amabuye y'agaciro 50 ni urugero bazakaba Roma
abaroma niko bakoraga baravuga ati muraduhe inka 50 muraduhe ibi nibi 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 kandi tugomba kubibona ku ngufu za ryabaga ari itegeko ryabaga rivuye ibwami umwami ariko yategetse kandi umwami si we wiziraga yoherezaga ingabo yaratumaga nyine none muri izo ngabo hakaba hari mukuriye abayoboye akaba ari uza akavuga ngo umwami yategetse gutya na gutya nimubikore umwami wahe nimwe umwami w'abaroma nyine nimwireshye mutange ibicagase iro bahitaga baza ubwami bwa Roma bwari ubwami bukomeye kandi bwari ubwami bw'ubugome ku buryo bwaricaga bwaricaga ubwami bw'abaroma icarwaho ubwami bw'ubwami bwose mu kuba ku buryo ubwami bwose ku isi ari bumwe ubwami bwose ntabwo ari bumwe harya ngo umwami niyica hica hica rubanda avara none se ubwami bw'abaroma wafata ukabajya n'ubwami bw'abaperesi ntabwo bishoboka ubwo bwose ni ubwami bwameze neza ubwami bw'abaperesi bwo bwarwaye bworoshye nabwo bwari ubwami bukomeye bw'indwanyi bukomeye none w'abaromani bagiraga ikintu cy'ikirango kimeze nka cyakagoma cyangwa se nk'ikinyoni kugira ngo wemere guca bugufi abaturage batanicwa wacaga bugufi ukagisoma oya ugapfuka mukagisoma uterekera se oya ntabwo ari uguterekera icyo gihe wabaga wemeye icyo gihe wabaga wemeye yuko wemeye yuko uzahakwa n'ingoma y'abaroma kutabyemera byabaga ari ikibazo cyangwa se hakabaho yuko ushobora gufata nk'umwana wawe ukamutangamo igitambo bakamugira gute wamutangagamo igitambo akajya kubakora bisanzwe ntihagire ikindi bamukoraho cyane nabo batwaga bakajya kubakorera kandi bakagutegeka wete ukuza ukajya gutera ubwoko bwawe ukomokamo kugira gute kubutera ubwoko bwawe ukomokamo nkabugira nabi ukabugira nabi wabaga waremeye n'ubundi kubikora wararahiye indahiro warasinyiwe indahiro ikindi iyo watekerezaga kugambanira ubwami bw'abaroma bw'abaromani tubare twebwe turi mu bwami bw'abayuda n'urugero hari ubwami bw'abaromani kuko ari icyo gihe bwari bwaremye ingoma bukomeye munafite imbaraga njyewe Anastase na Theo tugatekereza kujya kugambanira ubwami bw'abaroma cyangwa se gutera amakuru bakayakura he amakuru mu kuyamenya uko byagendaga bamwe muri twebwe bo muri bwa bwami bw'ubuyuda Theo na Anastase bakomotsemo habaga harimo ba bantu b'inshakura bajya gutanga amakuru i Roma n'abagambani b'intasi kandi mukaba munabizi mukaba mutanabica nimwibeshye mubice murere ikibabaho ishyano rivuge baravugaga bati mugende mudushakira igihanga cya Theo na Anastase mukizane kandi umuryango wa Theo mufate hari amubambe niko byagendaga barawubambaga impamvu mbivuze ni cyo umuntu abikomoje ariko ibintu by'ubugomero kuva kera byahozeho arambwira ngo uyu munsi hari ukuntu abantu tuza gutya tukavuga ngo ngo ibihe bya bakavuga ngo ibihe bya nyuma gakurikiza za bibiliya n'iki byose ibyo bintu si bya kera mbere nibyo bikomeza gukurikirana isi uyu munsi none waranje arambwira ngo Amerika iyo gutegetse ugomba gukora ibyo gutegetse kuko baragiye ku butegetsi babigizemo uruhare nabo bakwimika bati nubwo bivugwa ngo abaturage batoye si abaturage baba batoye oya abaturage turatora sha abaturage turatora tugatora ijana ku ijana usibye hano mu Rwanda ahandi niko bigenda harase oya harase nuza nuza ntiyatubwiye ukuntu yabigenje akiri muri nuza muri ya ntuza itoresha ishinzwe iby'amatora muri sene muri sene igihe cyose umukoroni akigukoroniza agutwara uko ashaka kandi agutegeka ibyo umuha buri umuntu umukoroni nawe yagukoroniza ntabwo abashaka kwica abantu bose aragukoroniza ariko ntabwo abashaka kwica bose yica bamwe bigize ingare ntabwo bose yabica kuko nibo bagomba kumufasha nibo bagomba kumufasha ibyo ashaka kugira ngo abibone kuko ntabwo agukoroniza ngo azaze abaturage be bazaze baturemo aho ngaho ntabwo byashoboka agomba kugira abaturage bagomba gukorana kugira ngo ibintu bigende neza ahangaha ni cyo umuturage twebwe twifuza nka rubanda tuba twibere mu cyaro bajya batanga amahoro birwanire hejuru iyo ngiyo umuturage mu cyaro yihingire yirire yirya none se hariya niko bizagenda azahinga byo ryame oya ubwo muturage se arahinga habaye gukozanya kw'ingabo za leta n'inyeshyamba ubwo se isasu rya mbere ramuca kugutwara mu murima irya arakira uzifata ibuka yuko asize n'uruhinja hasi ngaye nguko dukomeze tubibwe mu byakongo twigire muri ahandi intambara hanze ahangaye intambara zimeze nabi Hezbollah.